Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ese wabuzi umu imam wigeze kwiba amafaranga. Umu imam wigeze kwiba igihe kimwe. Byagenze gute? Igihugu kimwe hari umu imam wabagayo muri icyo gihugu. Asarisha ku musigiti muri quartier yari tuwe n'abayislam bake cyane batarenze 30 yakundaga gusengesha. Abo bayislam nkuko yabasengeshaga urwego rwo guha imam agaciro. Baza kwemeza yuko Ramadan nizagigera igisibo cy'ukwezi kwa Ramadan kigeze buri muislam agomba gutumira imam ku iftari akaba yamutumira bagasangira iftari imam akaza mu rugo agasangira n'abari muri urugo rugo bamutumiyemo guhera ku munsi wa mbere wa Ramadan kuzageza ku munsi wa nyuma wa Ramadan gahunda irakomeza iratangira byagera ku munsi wa mbere buri wese akaba yiyiza ati umunsi wa mbere wa Ramadan Imam azajaba ari umushyitsi iwanjye. Umunsi wa kabiri wa Ramadan, Imam azaba ari umushyitsi iwanjye. Umunsi wa gatatu ni njye ukurikiraho. Wa kane ni uwanjye, wa gatanu ni uwanjye, wa gatandatu kugeza ku munsi wa 30 wa Ramadan. Gahundira ba umwaka wa mbere Imam asarisha ku musigiti atumirwa muri zango zose zo muri ya karitsiye 30 akazajya yitabira. Nkuko hadithi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itubwira ko kuri umuislamu afite kuri mugenzi we yuko iyo gutumiye ugomba kwitabira ubutumire bwe. Imam yitabiriye ubutumire gahundira komeza umwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu imyaka ine gukomeza. Hanyuma haza kuza umwaka umwe wa Ramadan. Kwa kwitabira bwa butumire yabaga yatumiwemo aratangira aritabira umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, umunsi wa kane, umunsi wa gatanu gutyo gutyo. Aza kuza kujya gusura abantu basangira iftari bararya mashallah baramwakira igihe cyo kuza gusezera kiragera imam arasezera arasohoka arigendera. Amaze gusohoka agiye baje gushakisha amafaranga bari bafite barayabura. Ni ukuvuga ngo hari icyumba bari bamwakiriyemo ari wenyine ukicayemo nta wundi muntu uwo munsi wari wakandagiye muri icyo cyumba. Kandi ayo mafaranga bari bayashyizemo kuri uwo munsi ndetse neza hafi y'aho imamu yari yicaye ni naho ayo mafaranga bari bayateretse. Bagiye kureba ari amafaranga nyuma y'uko imam agiye amafaranga barayabura. Amafaranga barashakisha bishoboka ntibabasha kuba bayabona. Bagerageza gushakisha mu nzu yose umugore yinjira azamuye itapiye bajya mu myenda bajya muri garderobe bajya kureba he niba bibagiriwe he bashakisha amafaranga barayabura pe. Abiganiriza umugabo we umugabo amufasha gushakisha bashakisha amafaranga barayabura. Baravuga bati ntibishoboka yuko hari undi muntu waba yinjiye muri inzu kuri uyu munsi uretse ikore imam. Ndetse naho amafaranga yarari muri kiriya cyumba nta wundi muntu wahageze uretse yuko ari wa mu imamu twakiriye. Bityo igisobanuro cyabyo nuko nta wundi muntu watwariye amafaranga uretse yuko ari imam ariyo yatwaye. Icyakurikiyeho rero ni iki imam ubuzima bwarakomeje yakomeza gusarisha ku musigiti yakomeza gusengesha ariko wa mugabo arababara cyane aravuga ati koko imam umusigiti niwe wakora igikorwa nk'iki ngiki kiremereye gutya yaragiye aramurakarira. Aragenda ararakara ku buryo ubuzima bwarahindutse. Ubundi bari inshuti n'umugabo yajyagaza gusarira kuri uwo musigiti bagaseka bakishima cyane. Ariko amaze kubona iyo incidence yabayeho cyangwa se icyo kintu cyabayeho cyamukomye ahantu hakomeye cyane mu mutima arababara. Ku buryo niyo yinjiraga mu musigiti yinjiraga ajya ku ruhande ajya gusarira ku ruhande yamara no gusarira gahita sohoka yiruka nkagenda adashaka no kuba yatorera salamu imam adashaka no kugira ikintu na gito yamuvugisha. Babaho gutyo muri ubwo buzima babaho nta salam nta shaka naho banahurira hariho hose. Iyindi Ramadan iza kuza kugera. Iyindi Ramadan igeze birumvikana yuko gahunda yo muri quartier yamenyerewe nuko imam agomba gutumirwa muri buri rugo ni gahunda bari bariyemeje nk'abayisilamu. Kandi al-muslimuna ala shurutihim abayisilamu nibyo bagize gute bemeranyijwe. Ramadan yindirageze buri wese afite inshingano yuko urugo umunsi wa mbere araza muri urugo umunsi wa kabiri n'uwanjye umunsi wa gatatu babaga babizi. Umunsi wa mbere rero aratumirwa aha mbere aha kabiri aha gatatu umunsi uza kuza kugera agomba kwitabira ubutumire bwa babandi. Ruvuga ngo nibo bafite inshingano yuko bagomba kugira gute kumutumira kandi ntaho babikwepera. Byari itegeko kandi bemeranyijeho. Mu rwego rwo guha agaciro imam ndetse n'ishimwe rikomeye cyane ryo ry'akazi bakoreye ko kubasengesha. Byarageze bimaze kugera umunsi w'abandi babuze amafaranga umunsi yari yabasuye Ramadan ishize uragera babona yuko nta kundi kuntu bafite baravuga bati sasa rero reka tumutumiraze. Umugabo aravuga ati ariko ngiye rwose nkubwishukura mugore wanjye we mu mutima wanjye ntabwo ndagarura ibyishimo byo kumwiyumvamo
araza ariko nta bindi biganiriro nkeneye uretse uko ari buze tumwakire birangire tumuherekeze yigendere. Imam araza baramwakira, bamaze kumwakira umugabo w'imwanga munda aravuga ati ngiye wikese ngomba kuyizana. Niko kubyutsa ya kese arambye ati ya imam umwaka ushize twabuze amafaranga nkubwije ukuri kuko sinari kubiguhisha ngo nkomeze kubaho mbangamiye gutya. Ati ni nayo mpamvu bana hashize umwaka wose ntakikwisanzuraho ntakigutoreya salam ntagikeneye n'ibiganiro niyo ari wiyintoreye. Ati umwaka ushize twabuze amafaranga mu kwezi kwa Ramadan kandi amafaranga twabuze twayabuze neza umunsi wari wowe wari wadusuye mu rugo. Nta wundi muntu uriya munsi wari wahageze mu rugo rwacu ndetse n'icyumba yari arimo ni wowe wenyine twakiriye tuza kubura aya mafaranga. Ya imam aya mafaranga koko ko nta wundi muntu twakiriye tubwize ukuri niba hari icyo yazi. Bagiye kubona babona ko kanya imam ararize, bagiye kubona babona amaso ari kugenda tukura amarira atangira kumanuka mu maso. Imam ararira n'agahinda kenshi cyane, ararira barikanga cyane. Barambwira bati tuguteza amatwi ihangano reke kurira udusubize. Imam arangije arabwira ati wallahi ndagira ngo mbabwize ukuri ntababeshye, nibyo koko ni njyewe watwaye amafaranga. Akimara kuvuga iryo jambo none umugabo uburakari yarafite bwariyongereye n'umugore, baravuga bati wenda twari tuzi ko agiye kwihishira agacece ka kabicisha ku ruhande, ariko noneho avuze n'ukuri ko rewe yatwaye umuntu w'umuyobozi w'umusigiti ko ku muntu usoma Quran, umuntu masha Allah ugerageza wizi dini subhanallah, umuntu koko wizi ubuyisilamu aranabyemeye ko rewe w'ibye amafaranga. Imam arangije arabye ati ariko ndagira ngo mbasobanurire, ntabwo nigeze nyatwara ari njyewe nkangiye yakeneye, ntabwo nigeze nyafataho kugira ngo nyatware ya mafaranga, ahubwo hari indi mpamvu yatumye nyafata. Baramubwiye ati tubwire iyo mpamvu. Arambwira ati cyagiye mwari mwanyakiriye muri cya cyumba nta wundi muntu hari, nakicayemo rwose cya cyumba maze kukicaramo nk'ibisanzwe ndategereza yuko muri buze kuzana ibiryo. Kubera ko amadirishya yararangaye haza kuza umuyaga mwinshi, nkuko aka kanya mubona yuko amadirishya arangaye, haje umuyaga mwinshi ugurutse amafaranga atangira kuva ahantu yarateretse, mbona ari buze gusohoka kabura ndayafata yose ndayakusanya nyashyira mu musafu wa Qur'ani wari uri muri cya cyumba. Umusafu nayashyizemo wari uri hejuru y'akabati, dore nguriya kugeza n'iyi saha, dore nguriya uracyari hahandi ari amafaranga nayashyizemo. Impamvu yatumye ndira mwabonye amarira amanuka mu maso yanjye suko natwaye amafaranga, suko iki nababajwe no kubona umwaka urinda urangira wose ukarinza urangira nta n'umwe muri mwembi babiri ufunguye Qur'ani ngo abashe kuba yayisoma. Allahu akbar. Arabwira ati iyo muza kwa mwarafunguye igitabo cy'Imana mwari gusangamo ya mafaranga kuko nta bantu nigeze nyatwara. Amasomo akomeye abiri cyane twiga muri iri somo. Isomo rya mbere rikomeye twigamo gukekera abantu neza. Gukekera abantu neza. Abeza mu batubanjirije iyo babonaga umuntu ari kujojoba inzoga mu bwanwa bavugaga yuko bashobora kuba banazimumenyeho. Umva ukuntu batekerezaga neza bagenzi babo. Isomo rya kabiri twiga rikomeye cyane no gusoma Qur'an no guha umwanya Qur'an. Hari benshi bafungura Qur'an ari kuri Ramadan igeze. Hari benshi bafungura Qur'an ari kuri Ramadan igeze. Qur'an yari kwikuba iy'ubuzima bwacu bose bwa buri munsi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.